navuga ngo reka twa dushime imana ko iduhaye insizi uyu munsi nkuko mwabonye ko nago byari byoroshye ari match ikomeye ariko turashima nako tubonye turapo uyu munsi ya kocha mutoza mukuru ari he mutoza mukuru na uhari yagiye nyi ya yitabiye ubutumire w'ikipe y'igihugu ya Congo ubu ni hari so niyo mpamvu rero ari utambonye uyu munsi gutangira sezo mu buryo butoroshye navuga bigendanye n'amafaranga bakinnye byasaga no guterateranya match ya mbere murayitsindwa ndetse abafana bamwe bagenda bavuga yuko ngo mutana abaniwe n'abasifuzi uyu munsi bigenze neza ndetse tugiye mu kiruhuko iyi periode ishize izatandukanira he na match yanyu ya gatatu ya nibaza ko uyu ni umwanya mwiza tubonye kugira ngo turusheho kwitegura kuko ntabwo twa dufite umwanya uhagije wo gukora so rero niyo mpamvu ubona match ya mbere yabanje kutugoraho harimo guhuzagurika harimo abakinnyi bashyashya harimo no kwabonaga bamwe bari hasi ariko navuga ngo barimo baraza ukurikije uburyo bakinnye match uyu munsi abayo kwitangamo cyane rero ni umwanya mwiza kugira ngo turusheho gukora kuko twebe ntabwo tuzi dukora bihagije nibaza ko ari umwanya mwiza kuri ekipe ya Kigali ya Adolphe muri Omap yagize ikibazo niyo mpamvu atashoboye gukomezanya natwe ariko Gaire yarahari Erezma yari yiteguye nibaza ko kandi yabashe kwitwara neza twabonye lineup yahindutse ugereranyije n'amacari ari yabanje mwakiye muri ikipe ya Kiyovu Sport mwaba mwabonye ko ari uko mwaba mwaribeshye ko bakinnyi bari babanjemo ubushize ntabwo ari ukwibeshya ufite ntabwo lineup zihora zisa biterwa na adversaire uko ahagaze hari igihe uba ukeneye ikintu gitandukanye n'icyo wari ukeneye ubushize rero navuga ngo yari mu buryo bwo kugira ngo witware bitewe n'ukuntu adversaire yari ameze umukinnyi witwa Kevin Ebene aracyari muri Kigali cyangwa Kevin Ebene nta uri hano na uhari turacyari mu biganiro turebe niba bizakunda ko yagaruka cyangwa se wenda be yagenda kuko hari indi kipe imushaka turacyari kuvugana nayo turebe nibikunda azagumayo cyangwa se nibi takunda zagaruka intego uyu mwaka biracyari ugutwara ibikombe cyangwa none kurwanira imyanya ubundi se waza muri shampiyona udatwara n'igikombe mundi wabuje gukora iki mu byukuri si wabuje gutakaza igihe rero twe tutaramubona muri asde uko yarahari ari muri VCL sizi kutamubonye ntabwo yakinye kubera ko ntabwo aramera neza turacyari kumutegura urumva abashize igihe kinini muri adakora rero nibaza ko ubutaha uwo dufite umwanya uhagije wo gukora azaba ari kumwe natwe kocha kumvune ya Cyuzuzo hari cy'abaganga bababwiye kuri iyo mvune Cyuzuzo nta kibazo afite Adolphe na kwa Adolphe ya nagize akabazo gato ya just muri warm-up ariko nibaza ko atari grave ejo bundi azaba ari kumwe natwe mu myitozo abaganga bababwiye ko ari akahe kabazo abaganga ntabwo turavugana turaje match nonaha abaganga tuvuganiye ko ntabwo turavugana ariko nibaza ko bari kumukurikirana araza kumera neza nkurikije uburyo mbona ameze thank you navuga ko birababaje kuba dutakaje umukino twumvaga ko turibone amanota atatu uyu munsi ariko ntabwo byadukundiye twakinnye navuga ko twakinnye igice cya mbere tugakinnye neza tugitangira igice cya kabiri turarangara dukora amakosa nibwo hasigaye tubona igitego ariko navuga ko muri rusange ntabwo bishimishije kuba dutakaje uno mukino kandi twari umwe mu mukino twari twateguye dufite abakinnyi tuvuga ko dushobora kubona insinzi uyu munsi birababaje twarutse ku kibazo cy'abakinnyi kapiteni wanyu uyu munsi ntabwo yagaragaye yaba iri mu byatumye mutakaza umukino dufite abakinnyi benshi yagize imvune birumvikana twagombaga kumusimbuza ariko sinavuga ko aricyo cyatumye dutakaza umukino dutakaje nka ekipe n'abandi bose barahari abo dufite bagombye kuba bakina inota rimwe kuri atandatu ntabwo byaba bitangiye kubashyira kuri pressure ya ni inota rimwe turacyari muri shampiyona navuga ko kuba tutakaje hari byinshi twigiyemo muri iyi mikino ibiri tumaze gukina tugiye kujya muri break ndatekereza ko ari igihe tugiye gukora mutoza maze kwinjizwa ibitego bibiri kandi bababanza igitego concentration kuri Musanze ku bakinnyi bayo bimeze gute kwinjira mu mukino biri gupfira he mbere navuga ko mu mukino twinjiyemo ko twakinnye iminota 45 badutsinze igitego ku munota hafi wa mirongo mu gice cya 60 navuga ko habayemo uburangare hanyuma ubwo burangare nibwo Kigali ya Profise umuntu yanabashimira wenda ko bakinnye niyo Profise badutsinze igitego ya navuga ko nibyo koko ni match ya kabiri hanyuma
intego zacu kwari gutsinda umukino kundi kwari kuzamura performance y'abakinnyi ariko navuga ko mu kuzamura muri izi match ebyiri ntago ibyo twifuza biraba byo ni ugukora ku break tugiye kuprofita dukore kugira ngo byibuze intego zacu zo gutsinda match zo kuzamura performance y'abakinnyi zo kuzamura urwego rw'abakinnyi zo guhuza umukino abakinnyi basa n'abasanzwe byibuze tukareba ko twazigera soko rya Musanze byarangiye soko rya Musanze byarangiye cyangwa murateganya kujyamo bari bakinnyi ya isoko nirarangira rizafunga kuri 31 ngira ngo imiryango iracyafunguye turacyari gushakisha byibuze ture ko hari umukinnyi umwe cyangwa abiri twakongeramo mu ruhande rw'ubusatirizi mutoza ukimara gutsinda ibitego cya mbere umvishije warira ya navuga ko ni ikibazo cyiza cyane ariko nina kinasekeje navuga ko umaze mu mpira y'imyaka nayibayemo ndi umukinnyi ndimo ndi umutoza nibyo ubumenyereye ugomba kubyakira rero nk'umutoza izo situasiyo zose abakinnyi bakimara gutsindwa kiriya gitego hari umukinnyi wumvishe wafatira nk'ibintu bikomeye cyane nko kwamukira hasi ukamukubita umutoza ya navuga ko ni pati y'umukino nuko twagize uburangare mu guhagarara neza navuga ko rero ni akazi ka staff kugira ngo byibuze tugumye gukora hanyuma turebe ko umusaruro waboneka burasa ari byano wabafatira se bari abakinnyi bagutabye mu nama niba kubonera amanota atatu umutoza ya navuga ko ni performance itabaye nziza kuri ekipe yose ubwo ahubwo icyo dukora no gukosora ayo makosa toza murakoze abo bari abatoza b'ama ekipe yombi Ice Kigali ndetse na Musanze FC ni Musanze FC itsindiwe Kigali mu rugo kwa Ice Kigali ibona amanota atatu ku munsi wa kabiri wa shampiyona umunsi wa mbere yakinnye ikipe ya Kiyovu Sport irayitsinda ni Ice Kigali yatsindiwe n'umusore Didier Ndayishimiye ku mpande zombi abatoza umutoza wa Ice Kigali yavuze kuri wo kwiko ataramera neza ariyo mpamvu atarimo gukina yongera avuga ku kibazo cya Ebene udahari ariko mu gihe yabaho yagiye yumvikanye nabo yahaguma mu gihe bitakunda nabwo ntabwo yazagaruka abazwa ku kibazo cy'umutoza udahari avuga ko yahawe ubutumwa n'ikipe yo muri Congo ariyo mpamvu adahari batamubonye ku mukino umutoza w'ikipe ya Musanze nawe avuga ko Musanze ari ukureba bakareba aho bipfira aho byanze bakahakosora umukino wa mbere ikipe ya Musanze bafite inota rimwe ko bari bahunganyije n'ikipe ya Muhazi ikipe ya Kigali ifite amanota 3-6 Rwanda Magazine yo tuba duhari ku bufatanye na Esperanza Moteri iherereye hariya munsi ishuri rya Petit Prince neza hari igikondo ugeze igikondo ku manda amabuye munsi ishuri rya Petit Prince ni Esperanza Motero ari tubona icyapa wifuza amafunguro byo kunywa ibyo kurya byose imikino yaratangiye ya Premier League wifuza kureba iriya mikino tuje uri ahantu hatuje ndetse wifata icyo kunywa ndetse n'icyo kurya birahari amacumbi meza ku bashaka gucumbika byose muri Esperanza Motel urabihasanga ni Vida Store wifuza amajezi meza, amakabutura, amapantaro byose bijyanye na sport urabisanga muri Vida Store. Ni hariya muri Chic neza ukigera kuri Chic ni uguhamagara nimero ndibuze kuguha gusa amajezi ya buri ekipe zose wifuza y'Iburayi yaba no mu karere duturanye nako yose urayahasanga. Nimero uhamagara rero ukeneye ayo majezi ndetse n'amakabutura ndetse n'amapantaro byose wifuza ni 0789 64 2070. Rwanda Magazine njye mwari kumwe ni Vida Promotion gura ikibanza cya M2,800,000 Bugesera hafi y'ikibuga cy'indege utombora ikindi M6,000,000 Nyamata mu mujyi na Kabeza M19,000,000 kuri kaburimbo bigereho na Marshall Real Estate.